Hamagaye ako siko muri ibigoryi. Ko nzagaruka. Warinda guta urugo rwawe se ujyayo? Ako siko nta bwenge Ukuri bugira. ni ingaruka uzanezerwa. Wataye urugo rwawe uraza. Ni ingaruka. Njye ntabwo ndi umusundi wa kinyaza we toka. Nzaba mfite miliyoni noneho. Ibigambo muba muvuga, mana. Uranshaka iki? Nyine mwe basi mwe nka gitanu ategemo nese nagira nta na tika afite. Iminsi amaze aryama yihindukije, yongera yihindukiza, urayizi wowe? Ni ukuri. Urayizi wowe? Byahuriyemo. Wenda Ntabwo ugarura. rwanaho basi umpe Nta ndaye igigarura nako nta ndangamirwa igigarura. Aya ni nyoko, aya ni nyoko, aya kunterera ubundi. Shaka gusezere. Wangiriye imbabazi. Ndavuze ngo ujyana n'izi. Shaka musezere. Wangegera wamfire ku muryango wanjye. Ase muzehe wamusezeye. Basi mureke. Urabona muzazongera kubibona bigenze. Byanze buriya nta Agenda kunsezera. arongora abana Reka mureke yabyaye gutyo. abakobwa. Nimbona andi mafaranga. N'abana be baragifite. Igi ufite undi mugabo. Wambwa, urashaka icyanga wamviriye. Nyine ijoro nangahe? Ako ubundi reka mubaze, ubundi uranzi? Reka ngende basi. Ubundi uranzi? Ngo reka nigendere. Ubundi uranzi? None reka nigendere nari. Ubundi uranzi? Nyine mubyivuga, reka nigendere. Uyu nguyu Sinongeye ko ikaze bakunzi ba Nowa 250, nigarukiye cyane, murabizi ni Souvenir Smart Boy, nagarutse cyane na ndacyari mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Musanze. Muribuka neza ko uwitwa uriya musaza, nibagirwa n'ukuntu yitwa, njye mvuga Papa David ariko afite irindi zina, nimba ari Baritazari, nimba ari sezi, nimba ari kandi ahora arivuga, ariko rye rirangora. Ubwo abarize bararinyibutsa muri comment. Gusa namaze kumenya ko bitameze neza we na wa mukobwa cyangwa se na wa mudamu we cyangwa se na ya ndaya, indaya mvuze nabi, sorry, ya ndangamirwa yiwe. Namaze kumenya ko ibintu bitameze neza kubera ko narabuze ni aho ari hose ibimubaho byose mu gihe nyiri inaha ngomba kubikurikirana, nkasubira i Kigali cyangwa se nkajya no mu zindi ntara namaze kumenya uko gahunda imeze. Ngiye kugenda rero nkurikirane uko byifashe namwe mbibereke. Icyo mbararikira ni ukubana natwe paka dusoje kugira ngo muze kumenya buri kimwe cyose. Ku muntu wese wambuze, nomero yanjye ni 0789271685, niyo nomero yanjye yonyine nkoresha. Indi nomero itari iryo ujye umenya ko bakubeshye. Abantu bafite ubukwe bashaka ko tubakorera amafoto meza n'amashusho meza, byose turabikora cyane kabisa, muduhe akazi. Bava muri diaspora baje mu Rwanda mushaka ahantu, ahantu ho kuba nyine mushaka amafoto nyine, of course nkuko nabivuze, ndetse n'amavideo meza, ubukwe, ama event atandukanye na za anniversaire nyine muri rusange, ni turabikamera neza, tuba dufite abakameramani babyigiye kandi babikora ruzungu. Twende cyane ngo twagiye ushize nagiyeyo biba intambara, biba ibintu bitoroshye, ariko nzi neza ko uko byagenda kose kuri ino nshuro wenda nshobora gusanga ari amahoro. Uriya mukobwa cyangwa se uriya iriya ndangamirwa nabonye ikaze ibintu, yagize ibintu intambara. Yagize ibintu intambara mwa bantu mwe, ariko nimba ari ibiyoga baba banyweye, nimba ari amatabi, nimba ari ibiki, ariko baba babigize intambara fo, kandi baravuga ngo buriya kwituna nibyo bya mbere. So rero ngiye kugerayo, namaze kuhagera, ni uko ndi gutinya guhita mpagira kubera ko nshaka ko byibura nza kuganira nabo. Ntabwo nshaka ibintu by'intambara, turi ku ruzuba ruteye ubwoba, ndananiwe, niriwe mu kazi kenshi, niyo mpamvu. Ariko mbere y'uko nkomeza, niba utarakanda subscribe kuri Souvenir na Fani TV warahombye cyane. Jyaho ukande subscribe ujye ubana natwe, abashaka gukurikirana ibyanjye na Fani byose niho biba bitambuka buri munsi. Gende twumva utuntu tw'utururu. Nangiye kugurira amagi none nibutse ko kamera iriho, kandi ntabwo mba nshaka ko abantu bamenya ko ukunda amagi ndetse n'ibisambusa n'amapera. Twende sasa, nshaka kumenya ese ni biki bari gupfa iki, ko bambwiraga ko baraye ngo barwana ndetse babucya barwana, still n'ubu bo bagifitanye ibibazo, kandi n'ubundi kumva n'undi bari guserera, kumva n'ubundi bari kugirana ibibazo. Namaye nka data, amaye ibisere bije gute? Yagenze gute se none? Wambabariye. Gute se none? Ni ukuri. Kandi nanone uragarutse. Kugira Jyana n'urugabo rwawe n'ubundi niyo yawe. Wambabariye. Ese byagenze gute? Wambabariye. Miliyoni 3 zirarangiye. Nasohokera. Ubu ni ukuvuga ngo amafaranga Ndavuze ngo nsohokera mu rugo. Arasize se? Miliyoni 3 zirarangiye, urazimaze. Ndavuze ngo. Mvira ahangaha, genda, komeza urugendo Oya, rwawe. ubu aya mafaranga N'ubu arashize aka kanya, none amafaranga arashize. ukavuga ngo Ubundi uranyirukanye. Ubundi reka nkwibarize, usibye ko mugira ubwenge buke, abana umugore mwiza nanjye ngiye nagukunda. Mbwiza ukuri Ariko siko nta bwenge mugira. Uzi ukuntu twa Kanavuga ngo ni musheri. Izi mbaragasa zawe. Baba we. Mumaranye icyumweru none uramuhaza. Ndamaze. Mbwiza ukuri. Nese ko namukundiye amafaranga, nari namukunze uyu nguyu urabona ngiye namwiteza? None Ariko ubu siko nta bwenge mugira. Bavuga ko ngo ashoboye akazi. Njyewe uyu nguyu nkamwiteza? Akazi. Miliyoni Uyu sinamwiteza. 3 zirashize. Akazi ni agashoboye. Akazi akazi. Akazi ni amafaranga. Izo rubagimane ziwe nazijyana, ndavuze ngo mvira mu rugo. Sha, reka nkubwire. Imbare izo rubagimane zawe zijyane, jyana uzijyane Niba unkoreye hanze. ibyo ngibyo, urakoze, ngaho sigara Ahubwo mu se ntabwo uragenda. Wowe musuzugura nawe, dore abantu bose bahura. Rebera. Ariko iki nacyo, ariko ubundi wowe barakuntumye, barakuntereje, ubundi bite byawe ubundi? Ukamusuzugura No n'imyenda. kunkubita. Umusaza ni data. Uyu nimba yazi ko ari umusaza, kuki yaje kuri njyewe? Yazaga gukora iki? Uyu ni iki? Ni imbobo. Ndagusaba Umuntu imbabazi. ukubyaye. Iyi ni imbobo ige Ndagusaba Uvuze imbabazi. ngo waramutora. Kuhoraho Ndagusaba amabyi imbabazi, toka mukobwa kure. mwiza. Ndagusaba imbabazi ni ukuri. Basuye mu gihe. Urasohokera mu rugo Ababari cyane. basi mukamuri Ndagusaba kumwe imbabazi. se arajya he? Rwose. Ariko ubundi Inarage. uru runtu niwo ruhamagara ahangaha, ubundi runtu niwo ruzana hano. Mbabazi uburyo aza, ariko ndagusaba imbabazi ni ukuri. Iki kinyamakuru nawe ukizanye ahangaha, ukizanye ahangaha. Kumwumva ariko mukareka kwiteza abantu. Ndavuze. Sinamenya uburyo Ndavuze ajemo, ariko Ndavuze njye ngo ndagusaba imbabazi. amafaranga yawe arashize. Twariye neza, tugiye ngo tugiye iki byose narariye. Icyo nari nkukenewe yari amafaranga, none nimba ashize, genda wongere ugurishe. Numara kugurisha uzongere ugaruke. Ndabona ndazagaruka. Ngiriye imbabazi, wenda nkazagenda ejo se. Baravuga ngo nta ntuza yambaye itambaye ifaranga, uri kumva? Uyu ni imbobo rero, ubu wabaye marine. Ntunyumvira. Isi kubone, toka kure. Ngewe ngusabye Gusa imbabazi. ejo ntuzabusakuza ngo Ndavuze ngo yaguteye isi amata. kubone. Njye gushaka ndi, hanyuma ejo wenda Umva. nzagenda. Reba hano, njyewe nta rukundo. Sibyo? Musuzugura. Ariko iki gihungu ubundi bite byacyo kandi wakintu, reka nkubwire. Wifata gutya basi. Isi Babarira. ikubone, uri kumva? Babarira. Musanze. Basi bye bye. Muri make ukora ubwo Ubwo zawe. Ariko ubundi nanjye rero Ukora umwuga nubwo amafaranga akundwa. Ukora umwuga w'uburaya. Ndawukora nyine. Urinda. Yewe, nagira ngo ngusabe. Urabona Ntabwo ko uri- ndaya, ndi indangamirwa. Uzareke ngende ejo. Ijoro rimwe nangahe? Wagira ngo uzaze ugure. Hakiri kare. Nuba kubera ko wowe Nimbona nta mafaranga wabasha njye mfite kubona. njye mfite Ko chéri nkureba, ndabona utabasha kubona amafaranga. Umva Nuba chéri. wagurishije ibitenge bya nyoko uzayazana. Umva chéri. Uzabone kuza kundeba. Ndagusaba imbabazi. Uba ukeneye nkangahe ubwo? Ndavuze ngo mvira mu rugo, mvira mu rugo we, witebye bundi kandi sinzongera kukubona ahangaha. Ubundi ntabwo ari wowe bitera kugira ngo izino nyegera ziza zintera ahangaha z'abanyamakuru. Ndetse Basi, reka. uzagaruka ku ndetse si mwishyira hanze. Ibi byanjye mbiguse ngende imboko. Izo mbaraga se nzimaze iki? Ariko uzi ko nta bwenge ugira. Ubu koko- Njye se njye ntunga imbaragasa mu nzu iwanjye? Ndavuze ngo Inzara yujuje, yaguze amatebe, yaguze amateleviziyo. Akiki mfira ku muryango washyira, ndavuze ngo mfira ku muryango. Reka Yakugura amateleviziyo, mugura amatebe. Niyo wazana na so na nyoko, ntabwo inzu wabasha kuyishyura. Ndavuze ngo mfira ku Siyishyura muryango. 20. Ibyo se birakureba? Umva chéri wanjye. Senkani. Ni ukuri. Wajyanye n'izi Ni ukuri. iki kintu mfira imbere y'umuryango we, ndavuze ngo mfira ku muryango. Umva, uko wakora kose nta hantu. Arabyiyumvisha. Uko wakora kose. Toka, jyana n'iki gisaza cyawe. Yarakigushaka. Mumvire ku muryango. Nyine muzehe yarakigushaka. Nta hantu najya, ni ukuri, nta hantu najya, nta hantu najya, ntabwo mva hano, nari nkigushaka. Umva. Ahubwo Iyo rindira. ngofero. Reka nkubwire. Iki se? Reka nkubwire. Aravuga nka ngo uyu Ndavuze. mugabo niwe wa mbere, ararenze, nta n'undi nabona umeze nkawe byose. Ararenze. Njye se ko mba nshaka amafaranga, njye mba nshaka izi mbaraga? Fata. Ndajya Ko gushaka fata, ndi. ntusugire n'inda mu nzu. Ndajya gushaka. Paka nawe mvira ku muryango ariko. Umva. Iki bisa naba mbimaze iki? Nayikunze. Iki se cyase ni igihe? Ese bafite teke imugeze? Umva. Waretse. Tega amatwi. Natwe ko twaje duteze imodoka dupfiriyeho. Ejo nzagenda kare. Banza unyumve. Nkaza narenze ariya. Banza utege amatwi. Ni ukuri nzaza narenze ariya. Banza utege amatwi. Nzaza narenze Tega ariya. amatwi, genda niyemba. Sinanazanye miliyoni 3, noneho ngiye kuzazana Umva 5. se. Ako muzehe yakunagura n'ibibazo nk'ibi, ndibuka no kwa Shiba ibintu byamubaye. Nyuma nza kumenya ko ufite Umuntu wamuteye umwaka yaramuhaniye. Nzazana. Nushaka n'ingutiya z'umugore wawe uzigurishe, ubundi uzazanye amafaranga, uri kumva? Nzaza Ahangaha winjira mfite ufite miliyoni amafaranga. 5. Ese muzehe, wowe ibi ntabwo wabireka ibyo kujya mu Nzaza ndangamizi? mfite miliyoni 5. Kubaka urugo rwawe. Oya, uyu musherisha yarandyoheye, ni ukuri, ntabwo. Umusaza. Ndavuze ngo mvira mu rugo, mvira mu rugo, mvira mu rugo aka. Ahangaha ahandi si ku muhanda. Mani, mvira mu Genda bifata byose. Mani, Byose mvira mu bifate, kamerama mwishyire hanze n'ibutenge. Ino Ubafate. kameramani yawe- Ubafate nomenera ibikoresho biraba bibi. Biraba bise. Numenera Si kamera biraba iwanjye bise. mwaje se, si muri iwanjye. Ko ntabwo ufite uburenganzira Toka none bwo kure. kumena biriya bintu. Ndavuga ngo Iriya mumvire kamera mu- irahenda, nshuti yanjye, kandi urabona Mvire iwanjye. byagusagura n'abagabo benshi kugira ngo ubone ajye ugura indi. Ni ibyawe se naba ntanga ko ari ibyanyu? Genda nawe. Ko ari ibyawe naba ntanga ni ibyawe? Ibicyo cyangwa yego, ufite n'ama tatouage maye nka data ubu no, si mwebwe mujya numva bavuga ngo batere Ingegera nazo zirishyanura. Ubundi mwagiye mureba ibibareba. Ni ukuri. Mwagiye Si mwe njya numva murara mukata Wajyanye n'izi mbwa mujya zawe. mukata ibitsina by'abagabo. Wajyanye n'izi mbwa zawe zikamvira mu rugo. Wangiriye imbabazi. Muragwa mwaho. Uzanye amafaranga, uzanye amafaranga. Ndi hafi kujya kuyazana, ni ukuri ndi hafi kujya kuyazana. Ndavuga ngo tera mu rugo. Toka kure. Toka wa musiga. Puh. Urakubita imigeri. Muragenda. None ubu utaragenda. Tera mu rugo wakora. Ufitemo undi mugabo? Ufitemo undi mugabo mwaho kabona hari afitemo abandi bagabo muze mwaba mwari muri abagabo batandukanye. Umva, nta kundi byagenda, reka ngende n'ubundi. Ese urajya he? Ubu ndumungana, none se ngirente? Basi muhe agati muyo yakwishyuye muhe muti. Reka nkubwire, wa Mungu, urashaka Nyine iki? muyo Urashaka iki? nyine muyo yakwishyuye muhe muti. Urashaka iki? Nyine muhe basi muhe nka gitanu ategemo nese uragira nta na tika afite. Iminsi amaze aryama yihindukiza, yongera yihindukiza, urayizi wowe? Ni ukuri. Urayizi wowe? Byahuriyemo. Wenda Ntabwo ugarura. rwanaho basi ume Ngo nta ndaye ijya igarura, nako nta ndangamirwa ijya igarura. Aya ni nyoko. Aya ni nyoko. Aya ni nyoko. Wowe uri Wenda wampaye agatike. Ikintu ari kukubwira avuga ngo muhe tike basi. Wamuhaye na kibiri. Byibura. Jyana ugurisha izo nda zawe, numara kuzigurisha ubonemo tike. Wampaye Toka. agatike byibura. Waje naguhamagaye, waje nguhamagaye. Ariko siko muri ibigoryi. Ko nzagaruka. Warinda guta urugo rwawe se ujyayo, ariko siko nta bwenge Ukuri bugira. ni ingaruka uzaneza. Wataye urugo rwawe uraza. Ni ingaruka. Njye ntabwo ndi umusundi wa kinyaza we, toka. Nzaba mfite miliyoni noneho. Ibigambo muba muvuga mana. Ni ukuzanezerwa. Vuze gutya. Vuze gutya. Vuze gutya. Urabyemera? Noneho wowe n'iryo gikamera cyawe ninongera kukubona. Reka nkubwire. Kamera keretse ugize ibyago keretse ugize ibyago iyo kamera ukayimena, nibwo wabona uburemere bw'iyo kamera. Si umusaza wa mutari kumuteza abantu. Urabona utari kumuteza abantu. We mana, we mana, we mana. Ufite undi mugabo. Wa mbwa, urashaka icyanga wamviriye. Nyine ijoro nangahe? Ubundi reka mubaze. Ubundi uranzi? Reka ngende basi. Ubundi uranzi? Ngo reka nigendere. Ubundi uranzi? None reka nigendere nari. Ubundi uranzi? Nyine mubyivuganire, reka nigendere. Uyu nguyu mureke. Toka Ngo kure. nyine Mureke mubyivuganire. agende, ariko Ubundi wowe Wangiri- ubundi wakunterereje ubundi. Shaka gusezere. Wangiriye imbabazi. Ndavuze ngo ujyana n'izi mbwa. Shaka musezere. Wangegera wamvire ku muryango wanjye. Ase muzehe wamusezeye. Basi mureke. Ubwo Urabona muzaza banyira kubibona bigenze. Byanze buriya nta kunsezera. Agenda arongora abantu, Reka mureke yabyaye gutyo, abakobwa. nimbona andi mafaranga N'abana be baragifite. Igi eh? Nturi kumva, nturi kumva ngo n'abana banjye baragifite, gusa nzagaruka kumureba uko byagenda kose, ngiye gushaka andi Icyo mafaranga. wamubonye gitandukanye n'icyo wabonye ku bandi. Sha, ameze neza, icyo nakubwira cyo. Ese muze ubona se bigutera iyo ubona wirukanka ufite urugo, wari ufite urugo rwiza ukaba wirukanka mu nda yawe Oya, umunsi buri icyo nakubwira, uriya mukobwa ameze neza sha, ntabwo ari ba bandi biriya mu giturage. Uriya mukobwa ameze neza ni ukuri. Reka rero ngende nshaka izindi miliyoni wenda nk'eshanu, nzagaruke munsi. murebe. Uba ari ahantu usigaje. Aravuga ngo igihugu cyera imbwa. Ese ubwo wowe ese ubwo wagiye woroshya ibintu. Kamera ngo twigendere mana. Kamera ngo twigendere. Twigendere mana, yasaze. Ngo twigendere, yasaze mana. Twigendere, yasaze. Ntabwo muri ukuntu mwamwiteza abantu. Kamera bihorere mana, ngo twigendere. Kamera ngo twigendere mana. Ngo nyine komeza wiyerekane mu muhanda n'ubwo busa n'amavide n'amayoga wasinze. Ego ko mana yanjye, ese muzehe arajyahe mwakabyara ko natwe n'imodoka yadupfiriyeho twari no kumuha ifuti. Tubigenze gute? Bakunze hano watufite ntabwo biba byoroshye. Do. Yesu we, muzehe wabanje ukabika n'iyo myenda yawe. Urayitwaramo iyo myenda wayitoye, basi ukajya gukatisha ugataha. Eh? Ah, bakunze abantu ba 250 we, ntabwo wabyoroshye kabisa. Katuzibonanira ubutanda, nzababwira uko byarangiye. Murabizi ko nanjye inkuru nk'izi mbamabaye. Bye bye.